N'amakuru ababaje kandi ateye agahinda arimo aragenda agarukwaho n'abantu benshi cyane bagiye batandukanye bose hirya no hino mu gihugu cy'u Rwanda. Mbega ibintu bibereye hano mu mujyi wa Kigali, mbese byaba byagenze gute ko byongeye kugenda bibabaza abagiye batandukanye bose bo hirya no hino mu gihugu cy'u Rwanda? Byinshi rero urimo uragenda wibaza nibyo tuje kugenda tubasobanurira ku byerekeranye n'iyi nkuru y'incamugongo yumvikanye hano mu mujyi wa Kigali. Reka rero dutangire n'inkuru yacu, aho mu gitondo cyo kuri uyu wa kabiri tariki ya 10 Kamena 2025 nibwo mu mugezi w'amazi ugabanya umurenge wa Gitega ndetse na Kimisagara hasanzwe umurambo w'umusore uri mu kigero cy'imyaka 20 bikekwa ko yawunyereyemo yasinze maze agahita abura ubuzima. Amakuru dukesha abaturage ndetse na polisi y'u Rwanda avuga ko iri saganya ryabereye mu mudugudu w'Ubwiyunge akagari ka Kabahizi mu murenge wa Gitega mu karere ka Nyarugenge. Bamwe rero mu baturage babonye uyu murambo wa nyakwigendera batangarije itangazamakuru ko aya makuru bayamenye ubwo umusore wari urimo kwinura umucanga mu mazi yabahuruzaga, avuga ko ari umudamu wahanyuraga umubaje niba yabonye umuntu bisa nk'uwapfuye ugaramye mu mazi, noneho nawe ahegereye asanga ari byo koko, ndetse uwo musore yamaze kubura ubuzima. Aba baturage rero ubwo bari barimo baragenda baganira n'itangazamakuru, gusa nyine urumva ko batari bishimye, batangarije itangazamakuru mu magambo yabo bagira bati kumwe n'uriya muntu avuga icyamurangaga cyose, uwo muntu arahari nawe naragera byose. Yavuze yuko ngo yaragiye kumuha ituru akamwishyura 1000, icyo 1000 cyagaragaye. Avuga ko yari afite agatelefone ka tushi nako kagaragaye, afite n'ibyangombwa bye nabyo byagaragaye. Yaragiye kwisayidira ukuntu byavuye mu rupfu. Nawe ni umusazi wigendera, hano turamuzi ko ari igisazi, tumwita gisazi. Uriya musore? Oya, uwo mukobwa tumwita gisazi. Rero we yavuze yuko ngo bazananye hano ngo agiye kumuhera ituru aho ngo bahinze utuboga, ngo birangiye undi nangamo kureba agiye mu mazi, undi naramwishikuza, undi natakara mu mazi. Nuko byagenze, ariko ngo yarayataka ijoro ryose, natwe twamwumvishije. Uriya musore ataka? Oya, uwo mugore yatakaga avuga ati nzinga ndito rimwe barabwanyishe 1000 cyanjye ngarakijyanye. Ngo none rero ngewe ngo munabare ibintu banakiriye uko twabyakira, tutabona ko byaba ari ubugome, byaba birenze. Hari umumama uciye hano yaragiye kwirangura kwa Mutangana, nibwo abwiye uriya muhungu wari uri kwinura umucanga, tese kuri kwinura umucanga uriya muntu uryamyemo hariya buriya ni muzima? Umuhungu arebye inyuma ntiyari yanamubonye. Uriya muhungu uri hakurya kumwe na Fande nibwo yahise agenda arareba asanga ni umuntu. Sanze ari umuntu, turamubwira ati noneho wowe shaka ukuntu umukura muri ibyo bizo mwigeze hariya hejuru, umukure mu mazi ajye ku ruhande. Akijya ku ruhande hariya urabona ukuntu ameze, yagundamye, wagira ngo yanageze hano yanapfuye ntiwanamenya. Bigaragarira amaso, ubundi iyo umuntu yishwe n'amazi indi irabyimba. Icyo nicyo cya mbere. Ikindi cya kabiri, uriya muhungu ntabwo tumuzi hano, usibye ibyangombwa byiwe twasomye dusanga ni uw'Irusizi. Uriya muhungu afite amafaranga yiwe, telefone yiwe aracyayifite, n'ikofi byose yarakibifite, urabona ko acyambaye n'inkweto. Uriya muhungu ntabwo rwose tumuzi hano, nta nubwo twanavuga ngo wenda n'inzoga zamwishe. Mu bigaragarira amaso uriya muhungu biragaragara, urabizi nawe yuko iyo umuntu yishwe n'amazi indi irabyimba. Nyine icyo nkubwira n'ubundi ntabwo byavuga yuko wenda yamusunitse akamukubitamo hariya. Niyo yamukubitamo umwuka washiramo ari kunywa amazi. Nese iriya ndabura ugiye ukamukanda ari n'utuzi twasohoka. Ikintu twabashiye gukora ni uguhamagara tukababwira ati hano tubonye umuntu ufite ikibazo, mudutabare.
ubwo rero twari turimo turakora iyi nkuru yagiye ibabaza abagiye batandukanye bose bo hirya no hino mu gihugu cy'u Rwanda. Yanagarutsweho n'umuvugizi wa polisi y'u Rwanda mu mujyi wa Kigali CIP Clarisse Gahonzire. Mu kiganiro yatangarije itangazamakuru nawe yemeje iby'aya makuru y'incamugongo, aho yavuze ko iperereza ryatangiye ngo hamenyekane icyateje uru rupfu. Yagize ati saa 3 nibwo umuturage yaduhamagaye witwa Havugimana Alex atubwira ko ubwo yari mu bikorwa byo gukura umucanga mu mazi yabonyemo umurambo w'umusore witwa Nzayikorera Jean Paul w'imyaka 28 y'amavuko warohamye mu mazi, hahita hakurikiraho ibikorwa byo kumurohora mu mazi kugira ngo ujyanwe ku bitaro bya Kacyiru gukorerwa isuzuma. Uyu muvugizi wa polisi y'u Rwanda mu mujyi wa Kigali CIP Gahonzire yakomeje agira ati kugeza ubu ni wamenya niba byatewe n'umutekano muke kuko birashoboka ko hari n'uwaba wamuhiritsemo. Gusa iperereza ryatangiye kandi riracyakomeje kugira ngo nyine tuze kuza kureba icyaba cyahitanye uyu musore. Iyi nkuru rero ikimara kujya hanze, abagiye batandukanye bose bakomeje kugenda bayigarukaho bayitangaho ibitekerezo byinshi cyane bigiye bitandukanye. Ariho nk'umuturage wagize ati rwose runo rupfu rubarababaje kandi ruteye agahinda kubona umusore w'iyo myaka igera ku myaka 20, murumva ko yarakiri umwana, murumva nyine ko yaragifite byinshi byo kugeraho. Ariko nyine mu magambo yagiye atangazwa na bano baturage mumaze kwiyumvira, bagiye bavuga ko uyu musore n'ubundi yaratahanye indangamirwa ngo bumvikanye igihumbi ko agiye kumwishyura igihumbi, ubundi nyine bakagira uko bigenza. Ngo rero bishoboka kuba ari we waba wamuhiritsemo noneho agahita abura ubuzima ngo kuko yari yasinze bikabije cyane. Reka rero natwe dusoreze hano n'iyi nkuru yagiye ibabaza abatuye ndetse n'abagenderera muri uyu mujyi wa Kigali. Niyagira rero byinshi tumenya kuri iyi nkuru tuzayigarukaho mu makuru yacu tugenda tubagezaho umunsi ku munsi. Gusa nyine mwibuke no kuduha ibitekerezo byanyu kuko nabyo biba ari ingenzi. Ikindi kandi mwibuke kureba munsi y'amakuru murabona ijambo subscribe cyangwa sabone, mukandeho n'akazogera kaza nako nimugasige nako mugakandeho. Icyo gihe muzamushimangiye yuko mugiye kujya mu abambere mu kubona amakuru ndetse n'ibiganiro tugenda dutambutsa umunsi ku munsi. Imana yo mu ijuru igikomeza ibane namwe mu byo murimo byose bigiye bitandukanye.